Amazina nitwa Sebana Vetastene. Uwanje naha mwe muri uyu mutugudu. Ubwo rero Yesu yangiriye neza ubwo nsigaye nsengera mu mutugudu wa kabiri hariya ATPR hari mu kabiri nyine. Mbere ntabwo nasengaga. Nari ndi umuntu waho ngaho upima inzoka, barabizi ko inzoka Imana itazemera. Muri make Imana yangiriye neza. Aleluya! Aleluya! Mbere na mbere nashima Imana. Murabizi uyu mutware wanjye ubwo yarabayeho hano muri 2020. Turashima Imana, Imana yatugiriye neza. Burya Imana ifite ukuntu ihamagara. Imana yaraduhamagaye, hari inkoni yadukubise kugira ngo tuyibuke. Twari tubayeho, twarasengaga ariko bitaturimo. Nari umupresbiteriyeni ariko ubu ngubu usigaye mbarizwa ku mudugudu wo mu Kabiri. Ndashima Imana rero hari ibyo Imana yankoreye byinshi. Nari ndwaje umwana negera abavandimwe baramusengera arakira. Ndabashimiye kandi bumva ko mbashimiye. Imana rero yakoze imirimo n'ibitangaza yadukuye mu byaha twabiturushye. Imana ishimwe. Ubwo namwe ndabararitse. Muzaze kureba ibyiza biri mu Kabiri. Aleluya. Aleluya. Yitwa mvuye kuri Pasika. Hari umuntu utangira? Ku izina ry'ubusinzi n'agatara. Ariko Yesu yarabikemuye. Muzaze murebe Yesu mu Kabiri aho yarahageze. Nimabwiye mu ncamake nanjye mbabwire nta kibazo. Yesu yaranyijije hari indwara najyaga ndwara abantu banziho yo kwikubita hasi. Abantu bari babizi. Ubu ngubu mwari mubizi koko? Yego. Mwari mubizi? Yego. Ari kubita Imana icyubahiro kwa sigari. Ubwo rero aho ngiriye mu Kabiri Imana yakoze ibitangaza ntabwo iyo ndwara yarakize. Ikindi kandi kubera izo nzoga nabwiye napimaga nagiraga n'abagore ba buri gihe bagomba kundaza nyine bitewe n'icyaha cy'ubusinzi, ariko byose Yesu yabikuyeho. Umwe Imana icyubahiro. Imana ibahe umugisha cyane kandi bagire neza. Reba bariya kuntu bakiri abajene, ariko abapfumu bari barabamazeho utuntu kubera ko batazi inzira, ariko Imana yacu igira neza. Yeah,
Turaza kumukubita indi nyuma ariko twabanje gushyira izindi gahunda.